Alright, reka nongere mbasuhuze kandi mbifurize kugubwa neza ku murongo wa telefone mugenzi wacu yahageze. Bwana Edi, wongeye kwirirwa? Biriwe neza cyane mbyara munyamakuru. Amakuru ki, ese byifashe bite abo ngaho mu baturanyi bo mu gihugu cya Congo aho uherereye? Ibintu bimeze bite kugeza kuri aya masaha? Tudatinze, imirwano kuri uyu munsi yafashe indi ntera ihindura isura mu bice bya Karuba Mweso. Ibibombe biri kumvikana biturika byakomeje no muri kugenda byumvikana. Twabonye indege ya Sukhoi 25 ikomeza kugenda irasa n'ubundi, ndetse banakoresha na drone z'intambara, ibintu rero bitamenyerewe, bagenda basuka ibyo bibombe mu baturage. Ese kugeza kuri aya masaha, mbere yuko tukubaza no kuri iyi nkuru ikomeje kugenda ivugwaho n'abatari bake, abaturage uko bari kubyakira bate? Se bari kwakira ko iki gisirikare cyabo n'umundi kikomeza kugera kibakorera igisana nka genocide, cyangwa bari gushyigikira n'umundi umutwe 23 kuba wazuka kuraho ubutegetsi bw'ikinshasa? Abenshi bari gushyigikira umutwe wa 23, ariko abenshi bari kubikora n'ubundi ni abari mu duce twafashwe ndetse n'inkengero zatwo. Bageza magingo aya abaturage twaganiraga bambwiraga ko ariko ni abakuze akenshi, abakuze nibo bari kubivuga kuko abana nyine urabizi urubyiruko batekereza ibintu byinshi. Kugeza magingo aya rero abaturage basa naho bashyigikiye 23 aho bari kuriha amakuru y'aho banyu, kandi cyane amakuru akomeye cyane bari kubaha ni uko bari gutuma bamenya ibice bitandukanye bashobora kurwaniramo bakaba babona intsinzi. Ni nacyo gikomeye cyane kiri gufasha 23 kugeza magingo aya. Ntekereza ko mu minsi iri imbere turi buze kuba twumva intsinzi mu bice bitandukanye n'ubundi biri kugenda bifatwa na 23. Tugaruke kuri aya makuru akomeje kugenda avugwa, ndetse ni inkuru isohotse muri kano kanya iri kuvuga ko ni MONUSCO n'ubundi imaze gutangaza ko umutwe wa 23 wabarasiye indege. Ese koko aya makuru murayavugaho iki? Yego, nibyo koko aya makuru nay'ukuri ko kugeza magingo n'ubundi ni MONUSCO mu itangazo ryayo yasohoye kuri uyu munsi n'ubundi yavuze ko iyo kajugujugu yarasiwe mu gace ka Karuba muri teritwari ya Masisi, ndetse ko icyo gitero cyasize babiri mu basirikare bayo bakomeretse. Bivuze mu magambo yayo bavuga bati akajugujugu ya MONUSCO yimuraga itsinda ry'abaganga yarashwe nabo bikekwa ko ari 23 abagize 23 ubwo yari hafi y'i Karuba muri teritwari ya Masisi muri Kivu y'Amajyaruguru. Ni mu gitero rero cyakomereje cyakomerekeje abasirikare bagera kuri babiri barimo umwe wakomeretse cyane kugeza amagingo aya, harimo umwe wakomeretse barimo n'abandi basirikare n'ubundi bagiye bagira n'ibibazo. MONUSCO icyakora yakomeje ivuga ko nyuma y'uko indege yari imaze kuraswa yashoboye kugwa ku kibuga cy'indege cya Goma, abakomeretse bahita bajyanwa kwa muganga. Ayo niyo makuru navuga ngo ari kuvugwa muri aya masaha abantu benshi bari kuganira. Umuyobozi wa buriya butumwa Bintu Keita yifurije abasirikare bakomeretse gukira vuba, gusa anamaganira kurikira iki gitero cyagabwe ku ndege ifite ibirango bya Loni byagaragaraga. Ni igitero yavuze ko cyabaye nyuma y'igihe kigera ku mwaka, ikindi nacyo gitwaye ubuzima bw'umusirikare wa MONUSCO wakomokaga mu gihugu cya Afurika y'Epfo. Keita, umuyobozi wabo, yakomeje amagana ibitero n'ubundi bikomeje kugenda byibasira abatuye Kivu y'Amajyaruguru kuva
kuva imirwano muri izi ntara ifashe indi ntera yasaba M23 kuba yahagarika imirwano ariko nabo n'ubundi ntibashaka guhagarika bitewe n'ibimenyetso byinshi bagiye bagaragaza bitewe n'ibikorwa byagiye bikorwa na FARDC bavuze ko rero basaba uyu mutwe M23 kuba wahagarika imirwano nta mananiza ndetse no kurambika intwaro hasi hanyuma igakurikiza imyanzuro inama ya Rwanda yo ku itariki ya 26 Ugushyingo 2022 uyu mugore rero yanibukije ko kuba kugaba ibitero ku ngabo ziri mu butumwa bw'amahoro ari ibyaha n'ubundi by'intambara mbere yo gusaba ubutabera bwa Congo Kinshasa gukurikirana abakomeje kubigiramo uruhare ibyo rero byabaye kuri uyu munsi n'ubundi uyu mutwe wa M23 cyakora we waherukaga n'ubundi guhaga soko buriya butumwa ushinja kuba umaze n'ubundi igihe wifashisha indege zabwo na drone mu gutaka cyangwa se mu gushaka amakuru aho ibirindiro bya M23 biri hanyuma rero ugashyira amakuru washyiraga amakuru n'ubundi ihuriro ry'ingabo za guverinoma ya Repubulika ya Demokarasi ya Congo bahanganye mu ntambara n'ubundi bari kurwana ariko ko ibyo nyine byari byabaye ubwo izi ngabo za M23 zapangaga gasopo ikomeye cyane ziyiha ingabo za MONUSCO ibyo rero babirenzaho n'ubundi bakomeza gukoresha izo ndege nubwo bavuze ngo ni iz'abaganga natwe ntiturarira koko ngo ni iz'abaganga cyangwa ntago aribo ariko ntekereza ko gasopo bari bahawe bari bamaze kuyumva nubwo yaba ari M23 nubwo ari M23 numvishe mu bo twari turi kuganira basaga nabi bihakana bavuga ngo baraza gukomeza gutoza amakuru icyo bavuga cyo ni uko yaba ari n'indege ishobora kuba ari yafataga kuruta uko babivugaga ni nayo mpamvu ingabo za MONUSCO bumvishe ntacyo bahise babitangazaho mu kanya gato ntekereza ko bari buze kubitangaza natwe tubigeza ku bakunzi bacu ariko icyo bamenya ndaza kugerageza kuvugana na Bertrand Bisimwa cyangwa se n'umuvugizi mu bya gisirikare major Colonel Uri Ngoma nibimwumvira nshobora no kuvugana n'umuntu bya politike Lawrence Kanyuka nkareba ko hari ibyo yantangariza bya bindi by'inyuma ya mikuru ego andaza n'ubundi ukuri kose rero nkunda inyuma ya mikoro kuruta uko na za nkabikodi rero ubundi nkabibaha atabigendereye n'ubundi sinabikora ndaza kugerageza ngamire ko ndebe ko bari buze kuma amakuru arenzeho. Leta Zunze Ubumwe zamuritse umwanzuro wamagana igisa nka jenoside gikorerwa abanyekongo bavuga ikinyarwanda uvuga ko ugiye gufata ingamba zikomeye cyane kugira ngo ibi byose bishyirweho akadomo cyangwa se birangire. Nk'abaturage bumvisha aya makuru akanyamuneza ni akahe? Ese bari kubyakira bate? Ese bafite icyizere ko ibi Leta Zunze Ubumwe za Amerika zivuze nyuma yo kuvuga n'ibindi bigiye bitandukanye n'izibikore barumva bafite icyizere ko ibi bintu bishobora kuba byakorwa? Burya bo banagira urukundo rudasanzwe bagira uburyo bakora inama mu masaha ya nimugoroba niho bahora n'ubundi amasaha yo gutaha yageze kuri ubu rero iyo nama yasize aho nagerageje kugeza baganiraga n'ubundi kuri ibi bintu bigendanye n'uburyo bashobora kuba bagiye kwitabwaho ariko ntabwo bagerageje kugera ku mwanzuro w'icyo bakora ariko nanone bagerageje kuvuga ko bari buze gukomeza gutanga ubutumwa aho bishoboka hose kugira ngo byibuze amahanga abone akababaro kabo barebe ko babafasha n'ikindi gikomeye bagize ibyishimo bidasanzwe ubwo bumvaga ko ingabo za M23 zikomeje kugenda zigera n'ubundi imijyi igiye itandukanye byibuze bafite agahenge muri utu duce bafashe abanyeshuri bari kwiga ubona ko ubuzima busanzwe rwose muri utu duce bafashe mbere busa naho bizakomeje ari nayo mpamvu abaturage benshi bari kugenda bakomeza kuwahungira. None ibikomeje kugenda bivugwa ko hari abasirikare bakomeje kugenda bicwa ku ruhande rwa FARDC ndetse no ku ruhande rwa rw'ingabo z'Abarundi ndetse na SADC. Ese abasirikare bakomeje kugenda bicwa bakuru murabona biribuze kuba byatanga iki dore nk'uyu nguyu majoro Sindayihebura w'igisirikare cy'u Burundi kuri uyu munsi yishwe ibi byo murabivugaho iki? Yego nibyo koko uyu munsi kabyimana yose no kuri uyu munsi ni mu masaha y'urukerera nibwo inkuru yatangiye kuba kimomo ariko
ntekereza ko byinshi bidatandukanye biri kugenda binakurura amakimbirane hagati y'ingabo za FARDC n'ingabo z'u Burundi, nubwo bari gukomeza kugenda bohereza n'ubundi ngabo ku bwinshi. Murabizi neza ko ku munsi w'ejo no kuri uyu munsi bohereje izindi ngabo n'abacatuntu banyuze mu gihugu cy'u Burundi bakagera i Bujumbura, bakaba berekeje n'ubundi hano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Bakaba bamaze kuhagera, bamwe bari kwinjira n'ubundi mu mujyi wa Goma kugira ngo baze gufasha FARDC kurwana. Ariko nyine umwiryane wo nturi kubura rwose, umwiryane urahari ku ruhande rw'ingabo z'u Burundi n'ubundi bari kugwa ku rugamba cyane, ndetse n'ingabo za kubatira gupe ndetse yewe bari gushwana n'ingabo za FARDC, biri gutuma rwose urugamba rudakomeza no kugenda neza ku ruhande rwabo. Abantu basa naho bafitanye umwiryane, ndetse na kominikasiyo yabo reka iragoranye, sinzi uko nabivuga. Kominikasiyo iragoranye inatuma ku rugamba umuntu atamenya ngo bigenze bite, ukabona bamwe bari kunyura inzira yabo kandi abasirikare n'ubundi bari muri iri huriro rya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ntekereza ko kuri mu 2023 biri no kuyiha amahirwe yo gukomeza gutanga umusaruro n'ubundi kugeza kumvura abaturage bari mu kaga n'ubundi bari mu migi yafashwe kumwe na bari mu migi yubuwe na leta ya Kinshasa n'ubundi. Reka tugushimire Bwana Edi ku makuru utugejeho. Dore ko abakunzi bacu bari bagukumbuye nyuma y'uko n'ubundi wari umaze iminsi warabuze ku murongo wa telefone bigendanye n'uko wari wararwaye. Ariko reka tukwifurize ibihe byiza kandi tunagushimira ku makuru utugejeho yo kuri mugoroba. Yego, nibyo koko. Murakoze cyane namwe, kandi abakunzi bacu turabakunda. Tuzabihangana mu buryo dushoboye bwose kugira ngo tubashe kubagezaho amakuru yizewe, kandi handi wayisanga. Tugiye kugerageza gukora ibishoboka byose abantu binjire ku rubuga, abagerageze kugenda banabona n'andi makuru menshi agiye atandukanye, ubundi kugira ngo tujye tubagezaho n'ubundi ibintu byizewe, kuko tubakunda namwe mutwereke urukundo rwanyu. Ugira umugoroba mwiza.